Igana umusozo, mbere y'uko ukina derby yawe ya mbere nk'umutoza w'agateganyo, urashobora kuvuga ati: "Ni icyumweru kimeze gute? Urimo urategura gute derby?" Kubona abakinnyi bose, atmosphère imeze neza, bameze neza kubera abarongozi bagize ibyangombwa byose ko twitoreza muri situation nziza yo kwitegurira derby. Vraiment, derby turayiteguye ibihagije. Ni umukino uba ukomeye, ni derby yawe ya mbere ije ihura n'ibihe byiza murimo gutsinda match eshatu. Muravuga ko ugereranyije na adversaire ni wowe uri muri mood nziza mbere yo gukina na derby. Derby, ariko namenyereye amaderbi nk'umukinyi, namenyereye amaderbi mu Burundi, kubera hariho amaderbi mu Burundi no kwicana baricana, ariko je narabimenyereye. Si ukuvuga ko vyanshirako pressure canke noshirako pressure abakinyi ngo derby. Derby ni derby, eko ni ukuyubaha, ariko ni umukino usanzwe, usanzwe ku bafana. Ni derby ituma bo gushiramo byose, ariko aborongozi nabasavye byose ibikenewe ku bakinyi, ku batoza, imyimenyerezo byose babiduhaye, turiteguye neza kuri derby. Hanyuma coach, umukino coach, ibyo ngibyo ntabwo ushobora kubishyira mu bikorwa kuvuga ngo wenda mutsinde. Si ubwa mbere nababwiye, si ubwa mbere ndi coach adjoint ahantu nkajya nkaba principal, ama tukabikora uko Imana iba yabiteguye. Usanga muri mentale ari cyane kugira abakinnyi babe bameze neza. Hanyuma abasore, urimo urababwira iki mu kubategura? Nababwiye ko abakinnyi bameze neza. Umuntu amaze kuvuga ko abakinnyi bameze neza, ni ukuvuga ko psychologiquement bose uko ubibona, muraza kubona imyitozo irimo ambiance, ni ukuvuga ko abakinnyi mu mutwe baridegemvye. Jewe mu mikinire yanjye yose umukinnyi agomba kuba ari free. Coach, ngira ngo wasigaye mu nshingano nk'umutoza mukuru uyu munsi umaze gutsinda imikino itatu ikurikirana. Umukino nk'uyu nguyu ufite kinini usobanuye muri shampiyona, ndetse by'umwihariko ku ikipe ya Rayon Sports nka derby. Uramutse uyitsinze, ubuyobozi bukakugirira icyizere, uri ready kuba wakomeza nk'umutoza mukuru? Nta kibazo rwose, nta kibazo. Je mbona n'inyishu wamaze kuyitanga, ntabwo nosubira kandi inyishu wamaze kuyitanga. Ariko coach, ubundi murashobora kwibaza, abajoueurs rimwe na rimwe bagira amahirwe y'abaprincipal bagiye, ukabona yahise atsinda, communication ni nziza. Wowe nyuma ya résultats zari mixed, utsinze match eshatu, mu by'ukuri ni iyihe secret? Ni icyo ukoze muri iyo mikino itatu kugira ngo so far résultat tujye tuvuga ko ari nziza? Nta secret iba ihari kiretse kwegeranya abakinnyi, begerera cyane no kubaganiriza ukamenya, kubera sinzi icyo abantu bishyiramo. Ajo ni ukuvuga umufasha, utegereza gufasha urya wa mbere avuyeyo. Wewe ni ukuvuga barya abakinnyi uba ubamenyereye, utegereza kubinjiramo ukabumvisha ko bagomba gukomeza. Agiye nanjye ndashobora kugenda, ariko uje bakamuha. Ni ukuvuga ko ajoueur araporopoza, ntabwo ategeka? Oya, urapropoza. Adjoint, normalement adjoint si gutegeka, wowe urapropoza, kandi ibyo utegese uba wamufashije, uba ufashije, kandi ugomba kumufasha urya abanza, urya entraîneur principal. Uyu munsi Uyu muri munsi so far mu kibuga, groupe imeze gute? Ese hari imvune, hari abo wakiriye bakirutse? Tactique, muravuga ko ni umukino wowe ubona kuwutsinda bisaba iki? Gutsinda bisaba kurya nyine twavuze, umutwe mu bakinnyi, mu mutwe utuje. Umukino tuzakina umukino utuje nyine, kubera twari équipe abakinnyi babiri, Rushema yarafite akavune na Abedi, ubu twabara équipe ya 100%. Abandi Fale na Asumani, ubu bameze kuri bageze kuri 70%. Kuri match ya Marine twabonye ko igice cya mbere cyari kibi, deuxième kiba cyiza. None ushobora kubihuza, uraza gukora iki, wakosoye iki mbere y'uko winjira muri derby, kuko Marine itandukanye na APR? Imikino yose uko uvuze ni umukinyi, n'umukino wabanjije twagiye na imbere ya Marine, imikino. yose ni gusa, kuko Marine ikina na APR ikina na Rutsiro ikina, ntibishobora kungana no ku ma préparation, ntushobora kubiprepara ico icyarimwe. Nico novuga iminsi yose, umutoza ugomba kuba ufite tactique zigenda zirutana n'ingene zirushana ingufu. Coach, hari ibibazo bivugwa mu buyobozi, kugira ngo ibyo ngibyo kumva mu itangazamakuru bihari, mufite ubwoba ko bishobora kugira ingaruka zitari nziza kuri ejo? Cyangwa groupe ibanye gute nabyo? Vraiment, jewe kenshi ni mu kibuga, hanze y'ikibuga sinkunda kubikurikirana kenshi. Jewe ndi mu kibuga, umbajije iby'abarongozi ibyo birabasha. Je ndi muri Rayon Sport, c'est-à-dire Rayon Sport ni équipe yose, ari abafana, abarongozi. Ibyo abarongozi bambwira ndabyumviriza, abatari mu burongozi sinshobora kuvuga. Groupe yo uravuga abajoueurs, ubaproteja gute? Ubabwira iki ibyo baba bumva muri media, ubuyobozi? Abakinnyi benshi, iyo aba ari ingaruka mbi nari kubibonera mu myitozo, ariko je mbona ko atabiza inyuma y'amatwi yabo babikurikirana. Rayon Sport yashize igihe idatsinda APR izo minsi muri shampiyona. Utekereza ko iki nicyo gihe cyo ku Rayon Sport kureba APR mu maso abayitsinda? Ariko dushaka kugerageza guhindura ibintu, Imana idushoboze tubihindure kwanza muri histoire. Urabizi ko ikipe utoza ni ikipe y'abafana. Umukino nk'uyu nguyu baba bagukoreye cyane mu kibuga, nk'uyu butumwa bagenera? Barushirize baze benshi ahubwo, kuko bamazemo iminsi baza kureba match. Match zaba neza kandi bazashima. Coach, ubu ko uri wenyine so far, wenda ufite coach w'abagardien, ufite physique, bashobora kuvuga ati ntabwo birimo birakuremerera so far gukora wenyine, ujera ibyo byose wenyine? Biraremera cyane kandi biranavuna. Urasaba iki rero? Ibisaba tuzabisaba abarongozi. Coach, ijambo rito ku muzamu wa Pavel Nzira. Match iheruka yari yagize match nziza cyane, ariko muri match zari zabanje ntago yari yatangiye neza cyangwa ntago yari yinjiye muri groupe neza. Ni umuzamu umeze gute uyu munsi? Uramuvuga iki? Pavel, nkuko abantu bose bazi, afite expérience. Peut-être yaje abona ko peut-être ni ibisanzwe, ariko twashoboye kumwumvisha ko umukinnyi mukuru agomba nawe yerekane ko aricyo yomarira umugwi. Coach, gukomeza kuri ikintu cy'abakinnyi bakuru, ikipe bafitemo abantu nka ba Sefu, ba Serumogo, basanzwe bamenyera umukino nk'uyu, wo uri kubasaba iki? Siyo nsaba abo nyene, ni abakinnyi bose. Nababwiye mu ntango ko nababwiye ko mukinire, bakinire équipe, si ugukinira kuri umutwe w'umukinnyi umwe. Ni rusangi équipe, ni ukuvuga abafana, abarongozi nabo nyene. Coach, ariko niba nakumvishe neza, utsinze ino derby, wumva baguha ekipe wayisigarana, ukayitoza, ukayigeza ku byo yifuza? Icyo kibazo kigarutse kandi uracishuye n'ubundi nawe uracishuye, aho nyene uracishuye. Urayishaka bitewe na Si résultat? Ukwishaka bivana n'abarongozi, si jewe no kwisabira. Ubushobozi urabwifitemo? Ubwo ubona umaze kubona ko imikinire imeze, wenyine wakwiha inyishu. Ah, okay. Okay, merci. Neza kandi biteguye neza gukina match yo ku gatandatu. Hanyuma nkawe nka kapiteni, ntabwo ari ubwa mbere ugiye guhura na APR FC, wahuye nayo uri muri Kiyovu, uri muri Rayon, ntabwo ari ubwa mbere. Wowe ku giti cyawe urumva ari uruhe ruhare witeguye gutanga muri iriya match? So, uruhare ni urwa buri mukinnyi wese, ntabwo ari njye jyenyine, kubera ko match iratureba kuri rusange. Ku giti cyanjye navuga ko niteguye neza 100%, ku buryo ndumva ibyo nsabwa byose mu kibuga nzabitanga, kuko ni match dukeneye kandi buriya derby ntabwo ari umukino uba ukomeye cyane mu kibuga, ni umukino muri twebwe tuba dufokasinze, ariko muri rusange ntabwo biba bidukomereye mu kibuga kuruta uko byadukomera hanze y'ikibuga. Kapiteni, ngira ngo ni imikino itatu mutsinze yikurikiranya. Ni iki cyahindutse muri vestiaire kumwe n'umutoza wari wungirije? Iki cyahindutse kugira ngo noneho mutangire mubone amanota? Ntabwo ari ibintu byinshi byahindutse muri vestiaire, umwuka ni wa wundi, gusa habayeho imihindagurikire navuga y'imikinire, habayeho no kurekura abakinnyi bakiyumvamo ko wakora icyo ushaka kitajyanye n'intuza. Harimo igitsure cyiza, navuga ko harimo igitsure cyiza mu kumutoza. Ariko kapitene, uravuze ngo hahindutse uburyo bw'imikinire. Bwa mbere yasaga ari défense à 5, muri animation yari batatu, byagaragara ko byagoranaga namwe ku bakinnyi, système yarabagoye, ko bigaragara ko muri système ya 4-3-3 mwe muratanga umusaruro. Mbona navuga ko mu by'ukuri navuga ko système yari igoranye, ko yari igoranye mu buryo bw'uko buri kintu kisaba kwiga, kwigishwa. Byari bigoranye mu buryo bwo kubyigisha kugira ngo tubikine. Donc byari ibintu dukina kubera ko yabipanze tukabikina, ariko ntabwo byari byigishijwe neza ku buryo twabikina. We nka kapitene wageragezaga gutera intambwe byibura ukegera umutoza ukamubwira ibyumviro byanyu ko bigoye, si iyo wabimubwiraga niba wenda iyo ntambwe warayiteye, yarakumvaga akagerageza kukumva cyangwa n'umutoza ntiyarashobotse? Oya, ko cyari umuntu wumva, cyari umuntu wumva, gusa mu myumvire ye icyo yakubwiraga ko yakuvugaga ko ari byo bimufasha, ari byo bimworohereza mu mitoreze ye, ariko kuba yumva kubyo yari umuntu wumva kubera ko niba wamuganirizaga arakumvaga, akumva ibitekerezo byawe akanabishima, ariko akakubwira ko we ibyo yahisemo ari biriya. Ni derby je navuga ngo muri mu bihe byiza, ariko ni Rayon Sport idaheruka gutsinda APR cyane muri shampiyona, kandi abafana ni umukino w'abafana. Kuri uyu wa gatandatu muravuga ko urufunguzo ruza kuba uruhe kugira ngo mutsinde mukureho iyo histoire imaze iminsi itari nziza kuri mwe? Ndakeka igihe duheruka gutsinda APR yari Super Cup. Ndavuga shampiyona. Muri shampiyona ntabwo biheruka, ibyo koko, gusa intego ihari no munsi, intego ihari urebye mu bakinnyi, mu bayobozi n'abakoca, urebye ibintu bari gupushinga umunsi ku munsi, ni ibintu bitari budushyireho pressure kugira ngo umukino wacu tuzawutsinde bitworoheye. So navuga ko kuri twebwe kuwutsinda byo ni ngombwa, kuko nta n'ikindi urebye na shampiyona, classement ya shampiyona ukuntu uburyo imeze, twe turi en charge, twe turi en charge kugira ngo dutsinde. Abaza motivation ke ari mugenzi wawe avuga ati hari motivation, hari extra prime. Usiseka, biragaragara ko prime ishobora kuba yaba yizewe yatanzwe. No motivation, tutegeza abayobozi, turacyategereje. Batubwiye ko bari buze uno munsi bakagira ikintu bavuga. N'ejo bari bahari ariko birinze kugira icyo bavuga itaraba iyi celebration yanuze y'umukinnyi w'ukwezi. Ngo nyuma yaho nibwo bari buze bakatubwira ikijyanye na motivation. Ariko biragaragara ko bino minsi prime zirimo ziratangwa, meze neza, ndabona no mu mutwe wahinduye, kapiteni. Yeah, prime zirahari nziza kandi zishimishije. Navuga ko izihari ntacyo zitwaye, zirashimishije. Hari ikibazo mugenzi wanjye ugeze kubaza coach. Rayon Sport hanze y'ikibuga, uvuye hano, hari byinshi bivugwa, ubuyobozi ntabwo ari ikipe ihagaze neza, ariko kuri côté yanyu nk'abakinnyi, si kenshi muri Rayon Sport habamo ibibazo hanze y'ikibuga ntibigire effet mu kibuga. Uyu mwaka bisa nkaho byahindutse, muri focus, murimo muratsinda. Hahindutse iki? Ni iki ku bakinnyi mufokasinzeho mutitaye kuri ibyo bibazo bivugwa mu buyobozi? Navuga ko wenda media, sinzi na media ishobora kuba inayifitemo uruhare wenda, simbizi. Navuga ko umuntu akenshi uva mu ntego ze, akenshi wenda nuko aba yumvisha wenda ibiri hanze cyane wenda ku maradiyo babivuga, akava mu ntego. Ariko icyo nzi cyo, ikintu abantu baba batazi, twe tuba turi aba acteur, tuba turi aba acteur. Ni ukuvuga ngo iyo umukoca aje akagenda, uje niwe dukora. Iyo umuperezida aje akagenda, uje niwe dukora. Navuga ko umuntu uhari ubu ngubu, uwo perezida uhari ubu ngubu, niwe turi gukorana, ni nawe turi guha ijambo kubera ko niwe tubona umunsi ku munsi. Salamu.